gushengerera Yesu mu Karisitiya ni uguhanga amaso urwererane rw'Ukarisitiya ucecetse, gutumbira mu ituzo watwitangiye, cyangwa se kwitegereza mu ituze watwitangiye. Nguko gushengerera Yesu uri mu Karisitiya muzima. Yesu ashengererwa mu Karisitiya n'abemera ko arimo, n'abatabyemera baba birebera umugati gusa. Gushengerera ni isengesho ry'abemera Yesu ko ari muzima rwose mu Karisitiya. Mbese mu yandi magambo ko atari umugati barimo bareba gusa, ahubwo ari Yesu muzima. Nk'uko iyo batwereka isakaramentu mu misa bavuga bati, mbere yo guhazwa, dore ntama w'Imana, dore ukiza ibyaha by'abantu. Urebesha amaso y'abantu gusa abona ari umugati, nyamara ni Yesu ubwe muzima. Hahirwa abafite uko kwemera. Itoze rero gushengerera. Igihe bashyize Yesu kuri alitari, umureba mu rwererane rw'umugati, byoroha kumushengerera kurushaho. Ariko ushobora no kumushengerera muri tabernakolo, kandi ukaba urimo umushengereye rwose, ugahanga amaso tabernakolo ukayitegereza, maze Yesu nawe akakureba, akakurebera, akagukiza. Ariko biratworohera kurushaho iyo ari kuri alitari ahatamirije, tukamuhanga amaso. Yesu rukundo rwacu, ni byiza iyo umuntu agiye gushengerera kubwira Bikira Mariya ati, mubyeyi Bikira Mariya, mfasha gushengerera Yesu Kristo umwana wawe. Iyo rero ushengereye ukumva hari ibintu bizamuka mu mutima wawe, ugenda ubitura Yesu, ibyiza n'ibibi, abeza n'ababi, ubasabire kugira ngo bose abatahemo, abatagatifuze, abarwaye abakize, amashitani yirukane. Nyagasani Yesu, twigishe kugushengerera. Tanga ku isi hose kubw'amasengesho ya Bikira Mariya ingabire yo kugushengerera mu Karisitiya amanywa n'ijoro. Aho uri hose muri tabernakolo ubona abantu bagukunda bagushengerera. Nyagasani Yesu uri muzima, duhe iyo ngabire, maze ukize abantu bose, utsinde umwanzi Sekibi mu izina ryawe. Nyagasani Yesu, singizwa Yesu Kristo uri mu Karisitiya, singizwa Yesu Kristo wadupfiriye ukazuka.